ndagusuje mpifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya ko kwifuriza ikaze wewe wese mu kubana natwe mwibutse ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira ishakira urukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda mu karere ka Burera abaturage bararera kwarika ndetse bagataka batabaza ubuyobozi bakavuga yuko barembejwe cyane no kuba basabwa ruswa n'abamutugutu aho bababwira yuko ngo bagomba gutanga amafaranga kugira ngo babe bahabwa inka muri gahunda yagira inka. Ibi bintu byashenguye abaturage batandukanye hari icyo ubuyobozi bwabitangajeho. Mbese aba bayobozi basaba aya mafaranga n'iki kintu baba bashingiraho bajya gusaba iyi ruswa? Mbese n'iki kintu inzego bireba zaba zitangaza kuri iyi ruswa ikomeje kuvuza ubuhuha mu karere ka Burera? Ibi ndetse n'ibindi bitandukanye bikubiye makuru twaguteguriye. Icyo tugusaba ni uko wareba munsi ya kino kiganiro handitse ijambo subscribe cyangwa abone, harebe maze ukandeho n'akazugera kahaza ugakande, uraba wemeje ko byiteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvire mu sinema singo iby'iyi ruswa iri kuvuza ubuhuha muri gahunda ya gira inka mu karere ka Burera. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda. Mu gihe umubyeyi wacu nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yarebye akabona abaturage bose bakwiriye kubaho neza ndetse bagahabwa amata, ubundi abahinga bakabona ibishingwe. Ibi byatumye uyu mubyeyi ateganya gahunda ya gira inka mu Nyarwanda. Iyi gahunda ikaba yarahawe abatishoboye ariko kandi hagenderewe kuboroza no kugira ngo babone amata ndetse babone n'ifumbire, bityo birushaho kuzamura ubuzima bwabo. Iyi gahunda ijya gutekerezwa ntihigeze yashyirwaho impamvu iyo ari yo yose izatuma uzayihabwa azabanza kugira icyo yishyura, kuko ibi byaturutse mu bushake cyangwa se muri gahunda yatanzwe na Leta. Kuri ubu rero siko bimereye abatuye mu karere ka Burera, kuko abaturage bakomeje gutaka no kutabaza ubuyobozi butandukanye, bakavuga yuko kuri ubu udafite ibihumbi 20 by'amafaranga y'u Rwanda yitiriwe ikiziriko ngo iyo utayafite udashobora guhabwa inka muri gahunda ya gira inka mu Nyarwanda. Icyakora kandi ibi ngibi abasaba aya mafaranga bakaba birengagiza ko izi nka zatanzwe kugira ngo zifashe abaturage batishoboye, yemwe no kubona ibihumbi 20 bikaba byaba ihurizo rikomeye cyane. Abaturage bo mu karere ka Burera ahari mu majyaruguru y'igihugu cy'u Rwanda bakomeje kwinubira bikomeye ko bamwe muri ba mutukutu babasaba amafaranga 20,000 hanyuma bakayitirira ikiziriko ngo kugira ngo babashe guhabwa inka muri gahunda ya gira inka mu Nyarwanda. Aba baturage barimo uwitwa Mukamana Esperance utuye mu murenge wa Kagogo wabwiye Imvaho dukesha aya makuru ko bikomeye kuba umuyobozi w'umudugudu yakwemera kugushyira ku baturage bemerewe inka ya gira inka mu gihe utibwirije ngo umuhereze amafaranga bise ayikiziriko angana n'amafaranga y'u Rwanda 20,000. Uyu muturage aganira n'itangazamakuru yatangaje agira ati ubu rwose dusa n'abaguwe ku buryo ibintu byo gutanga ruswa bise iyikiziriko kugira ngo ubone inka muri gahunda ya gira inka bikorwa mu ibanga ku buryo utabisobanukirwa. Uyu muturage avuga yuko bamutwara sibo basa bakabwira umuturage ko mudugudu amumutumyeho ngo niba yumva ashaka inka nagira bwangu yohereza 20,000 inka igurirwa ikiziriko izabone ko igera kuri uyu muturage. Gusa uyu muturage asobanura yuko iyo aya mafaranga uyabuze bahita bagusimbuka bitwaje impamvu zirimo ko ngo nta kiraro na kimwe ufite cyangwa se bakaba babyitirira ko udafite ubwatsi, ariko impamvu nyamukuru ikaba iba iri hagati yawe nabo ndetse mukaba muyiziranyeho kuba barakwatse aya mafaranga y'ikiziriko, ariko wakibura bakakubwira ko inka batazaza bayishoreye kugusa nta kiziriko ijemo
bityo bakabwira abandi bantu ko udafite ubwatsi cyangwa udafite ikiraro. Abaturage bavuga ko ibi bidindiza cyane iterambere kandi bigakurura umwiryane n'amakimbirane mu baturage, bigatuma abaturage bakomeza kurebana ayingwe. Uwitwa Mbarushimana Sharide ni umuyobozi w'umudugudu wa Kaguri, akagari ka Kayenzi, ni mu murenge n'undi wa Kagogo. Yihakanye yivuye inyuma iby'aya makuru, avuga yuko abaturage bimwa inka haba babuze kimwe cyangwa se hari ikintu baba batujuje kigatuma aba bayobozi bafata umwanzuro wo kutamuhereza iyi nka. Yagize ati muri gahunda agira inka abazihabwa n'abazikwiriye kandi batorwa habaye inteko rusange. Hakurikiraho igikorwa cyo gutombora, hagakorwa urutonde inka bakazifatira ku murenge. Aha rero iyo udafite ikiraro nk'ube warateye n'ubwatsi, waguye inka wayifashe iki cyangwa se wayiha iki? Umuyobozi w'akarere ka Burera Mukamana Soline yabwiye itangazamakuru ko nta muturage ukwiye kugura serivisi yemererwa n'amategeko, ndetse iyi serivisi ikaba itangirwa ubuntu. Meya Mukamana avuga ko ubu barimo gukora ubukangurambaga kugira ngo umuturage amenye uburenganzira bwe cyane ku byo yemerewe nk'umunyarwanda. Uyu muyobozi atangaza ibi yagize ati inka yo muri gahunda ya gira inka ni inka umuturage akwiriye kubona ku buntu nta kiguzi na kimwe atanze, kandi amabwiriza yayo arahari. Rwose nongere mbwire abaturage ko nta muntu wacu n'umwe wemerewe cyangwa se ushobora kwemera gutanga ruswa kuko iyi gahunda yagenewe gutangirwa ubuntu, ahubwo bajye badutungira agatoki kuri abo barushimusi bose baba bashaka kubaka ruswa kugira ngo tubikurikirane maze aba nabo bajye kubiryozwa. Kuva mu mwaka w'2006 Perezida Kagame yatangije gahunda gira inka yo guha abaturage inka ku miryango y'amikoro make. Iyi gahunda ikaba yaratumye umusaruro w'ubuhinzi wiyongera kuko babona ifumbire ihagije, ndetse bikaba byarakemuye ibibazo by'imirire mibi bijyanye n'amata abonekera ku gihe agahabwa abakize umuryango. Usibye ibi kandi byanazamuye ubuzima bwiza bw'abaturage, bituma bakomeza kubaho ubuzima bwiza, abandi bishimira bikomeye cyane ku kuba umukuru w'igihugu yarabatekerejeho ndetse akabagenera iyi mpano ikomeye. Na cyane yuko kuva na kera kose na kare mu muco nyarwanda umuntu uguhaye inka aba aguhaye byose, ndetse uwaguhaye inka akaba nta kintu kibaho na kimwe ashobora kuba yakwima. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira, niryo shakira urukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda. Turagusaba ko dutera inkunga uyu munsi ukareba munsi y'iki kiganiro handitse subscribe cyangwa sabone, harebemo sukandeho n'akazugera kahaza ugakande, uraba wemeje ko by'iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahorana nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza kandi muri byose muhaye muronke.